Yo, agasobanuye kacu k'uyu munsi tugatangira hano umugore usa nkaho ari kuri video call. Ndebe kumbe uyu mugore urabona ko afite umwana w'uruhinja. Hari undi mwana mukuru uri kumubwira ati: "Mama, reba, reba umwana." Bafata umwana, kumbe ako kanya bakivuga, dore umwana garacucumuka agwa muri piscine. Undebere nawe, umugore ntiyigeze yumva umwana wari kubimubwira. Umwana yabuze uko abigenza, dore ngarakurikira akarumuna ke. Undebere, sinzi ka kana kagwa muri piscine kangana gutya, kataruzuza n'umwaka ngo kabeho. Undebere, kumbe ku ruhande hari undi mugabo uri kuvuga ati: "Tabara, tabara." Undebere umugore we, do akomeje we kwivugira, umugabo ari kuvuga ngo: "Tabara." Undebere, kumva umugabo afite ikibazo cy'ubumuga, aba mu kagare, umugabo w'uyu mugore. Undebere nawe, umugore ufite imico nk'iyi ngiyi. Ndagusaba kureba iyi nkuru yose ukayirangiza. Kumbe gakuru ke kahise kamanuka mu mazi, kajya kurohora karumuna kako. Undebere nawe, sinzi ko uriya mwana yarohora uriya mwana. Nyina mu guhindukira, dore ngarasanga umwana we yaguye mu mazi. Ati: "Ntibishoboka." Ati: "Wa mwana ko nagusigiye muri wawe, kuki utamufashe?" Dore ngaramanuka yihuta agiye gutabara. Undebere nawe, dore ngaramanuka yihuta, ariko amazi yarenze inkombe. Sinzi ko uyu mwana yabaho, simbizi. Dore karumuna ke karajya kurohora umwana. Undebe, isi yakomeje guhatana, ubone ko ayifite n'ikibazo cy'ubumuga. Dore ngo nawe aragwa mu mazi, sinzi yuko.